Recordinga, recordinga, namubonye. Ngwino, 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 ngwino. Ako gati ni ak'iki, mukecuru? Nje nkoresha imiti ya kinyarwanda. Ibintu bijyanye n'amarozi. Barakuroze? Mfite n'umwana baroze. Baraguhemukiye, nje nagushira ku musozi izuba riri kuva. Umuntu yaguhemukiye, ukamwita umuganga, umuntu yaramuhemukiye, umuntu ku musozi, mutoraguza amashashi yose iri kubireba. Yampaye nka data ngo asubire. Subirayo, uzumbwira ko telefone yawe uyibonye. Ibi yari haza, uyu ni umuganga, ni ukuri. Asubire aho bamwibiye. Asubirayo bamwibiye. Yampaye nka data. Telefone yazambwira ko ayibonye, anyishure amajije kubona telefone ye Kera Abahaye iwanyu nimero. mwaraterekeraga, mwari mufite nyabingi. Iyo nyabingi Ategereza. y'iwanyu rero niyo Umuntu uguhaye inomero ntaba ari kubesa, ntategereze. Sibyo? Byabayeho, ntibyabayeho? Abimubwiye nabikora. Nibyo. Mwari mufite nyabingi, yego. Iwacu. Iwanyu. Naho ndi nasanze bayifite. Eh? Ariko ntibayikurikirana. Ndakubesheye? Oya. Iwanyu kera mwagiraga nyabingi. Ibyo bintu nibyo biza bikagufata, bikakugirira nabi. Icyemezo ni ukubisenya. Ntabyo tububatse umuntu. Yego. Umugabo wanjye yarapfuye. Ariko mwari mubitunze. Nayo intambara guhora mu rugo bari ngo baje kubitaba no mu rugo. Yego. Ngiye guhereza umuti bivemo kandi uhinduke umuntu muzima nk'abandi. Urakoze cyane, kera. Uyu muti rero bakwibiye he? Banyibiye hano muri iri soko. Ugiye gufata uwo muti uwushyire mu ikote aho bakuye amafaranga, yego. Nurangiza ujye aho bakwibiye bitarenze iminota 30, urambwira ko telefone yawe uyibonye. Ibyanjye birazwi, njye ntago nishahishe ngo mfate abantu mbajyane mu bikari kugira ngo mbarire amafaranga. Mbavura izuba riva. Ku karubanda. Ku karubanda. Nanone nongere mbahe ikaze kandi mbashimire, inshuti zacu z'akadasohoka umunsi ku munsi, tubifurize amagara mazima, ibyo mukora byose Imana ibihe umugisha utagabanyije. Tugushimire wowe wadusuye kugira ngo inkuru zacu zose n'ibiganiro dutegura bijye bikugeraho neza. Ni umugabo udasanzwe witwa Rumanura Inkuba uri gukora ibidasanzwe hano mu Rwanda ku bitangazamakuru bitandukanye, mumaze kumumenya. Uyu mugabo rero nyuma yo kuva i mahanga amaze igihe kitari gitoya mu gihugu cya Tanzania, aho yari yagiye gushaka imiti itandukanye. Nyuma yo kuzana iyo miti rero akoreye ibidasanzwe mu isoko hano mu karere ka Burera. Niho twanyarukiye kugira ngo byinshi bitandukanye, byinshi ari gukora muri rino soko, byinshi biri gutangaza abantu, byinshi ari gukora agaruza imitungo y'abantu yibwe, byose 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 mugiye kubireba muri kino kiganiro. Tukigera hano muvoma, kwanza mubanze murebe uko muvoma zimeze n'abaturage batandukanye baba bari kuva mu bikorwa hirya no hino by'ubuhinzi, abandi barimo gucuruza. Ariko tukigera hano twatangajwe no gusanga Rumanura Inkuba ari gukora ibidasanzwe, aho ari kugaruza ibyibwe, aho ari gutanga imiti y'ishaba n'ibindi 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 byose. Mugiye kubibona muri iyi nkuru, ariko banza wumve tukinjira hano ijwi rya mbere ni iri ngiri, kugira ngo mujya mubyumva ko abavuzi gakondo bo mu Rwanda bafite imbaraga zidasanzwe. Natwe rero mu gihe tuba twifuza kumenya byinshi bikorwa muri buno buvuzi. Recordinga, namubonye. Ngwino, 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 ngwino. Turavugana dute? Uri umuyobozi w'isoko? Wow, byiza cyane, twaje tuvugana. Niba murakize we. Reka da. Reka baze umugabo ujemo hano. Ndahita nkuvugisha kamere. Niko. Inzira ya hano ko ifunze se bimeze bite? Muve mu nzira, mutange umwanya abantu batambuke, mutange umwanya abantu batambuke, mwitonde, akira. Bimeze bite hano, hari ibiki? Buri wese Salamu. ufata kuri uyu Sawa, sawa. muti. Hano Kuvuga hari ngo hano njye mfite ikibazo, urumva banyibye amafaranga kuri Airtel Money, nari ndi umu agent, none ndi kuvuga ngo ndabaza muganga aracyahuze, ndashaka kumubaza hano serivisi yanjye. Ibintu bijyanye n'amarozi cyane. Aracyahuze. Cyane. Ambwiye ko agihuze, ariko ambwiye ko ari Ako gati bunyemurire. ni ak'iki, mukecuru? Ibintu bijyanye n'amarozi. Ngo ni ibintu bijyanye n'amarozi. Barakuroze? Amatungo adakamwa. Mfite n'umwana baroze. Reka da. Barakwabuye mu murima. Na telefone bayitwaye, bro wanjye. Wowe ucuruza amayinite? Ncuruza amayinite na Airtel Money, babitwaye byose na telefone. Ndashaka gukurikirana imizigo wanjye, telefone yanjye bayitwaye Hagarara hano. n'amafaranga yayo. Ndashaka kureba yuko byose bifite umutekano, muganga wanjye akabimfasha, ariko ndabona agihuze. Igira imbere nguhereze umuti. Turaziranye. Mfashe nawe. Umuti uri Cyane. Umuti ari gutanga n'uw'iki, musaza? Bijyanye n'amarozi, wese afata umuti, amatungo adakamwa, atandatu, utabyara. Muze. Karame. Aka gati bari gutanga ni ak'ibiki hano? Aka gati ni keza, karavuraga. Karavura? Kwabura kugira gute byose. Reka da. N'amarozi. Yego da. Byamaye nka data, uyu mugabo ni umuvuzi. Cyane. Ibyawe barabijyanye, ndabigarunyisha ariko umaze kubona ibintu byawe. Ukeneye umuti? Telefone nanjye kame banyibiye telefone. Muze, aka gati urakizeye yaguhaye? Ndakizeye, ndamanza gusuzuma ndebe ko ibyo nyimbwira ari byo. Byiza kumenya. Wowe ngo wibwe telefone? Banyibiye telefone iriho n'amafaranga, ndashaka kubigaruza hakiri kare. Reka da. Kuvuga ngo nibyo ndimo mbasobanurira: amarozi y'amategano, amatamikano, amawuherano, kurotaguzwa, imyuka mibi n'amashitani. Umuti w'iki? Warabuze umugabo, nguhereza umuti. Utabyara, nguhereza umuti. Uyingani wese, nguhereza umuti. Uyu ngo bamwibye bafate. Bakwibye iki? Telefone yanjye iriho n'amafaranga. Yari telefone yawe? Iriya cyaci kandi mfiteho n'amafaranga. Wari uri Ndashaka gucuruza? kubona umuntu, byose na Airtel Money na Mobile Money. Ndashaka umuti kugira ngo ngaruke Hashize amasaha angahe? Hashize amasaha 2, hashize amasaha 2 yonyine. Ni umuti nanjye ndebe ko nakurikirana ibyanjye. Akira hano. Telefone yanjye. Akira hano, fata umuti nguhereze. Ndawufata gutya. Uyu muti rero bakwibiye he? Banyibiye hano muri iri soko. Ugiye gufata uwo muti uwushyire mu ikote aho bakuye amafaranga. Yego, nurangiza ujye aho bakwibiye bitarenze iminota 30, urambwira ko telefone yawe uyibonye. Bakwibye amafaranga angahe? 15. Telefone iguza angahe? 80. Uratanga 51 100 ukimara kubona telefone yawe, kandi uwakwibye niwe uri bwayatange. Okay. Hano bayinyibye, reka ngende gushakisha nari. Umva hano. Uratanga amafaranga 51 100 ukimara kubona iki? Ibyo nashaka. Ibyo wa telefone n'amafaranga yawe. Urakoze cyane. Genda nkubure. Undi ninde? Uri umucuruzi w'intama? Ndi umucuruzi w'intama. Ngiye ngarura ibyo byo mu rugo. No mu soko ndabigarura, ibyo mu rugo bigaruka hashize ibyumweru 3. Ibyo mu soko keretse amafaranga bakwibye, telefone bakwibye kano kanya ngoreza iminota 30. Nta kintu nagufasha wowe. Urakoze cyane. Uyu ntabwo bishoboka. Ntabwo bishoboka. Guhinga rero, wafashe umuti wo guhinga? Urafata uwo muti nguhaye. Uranyumva? Ugende ufate umuyonga wawo. Ushyire mu sambu yawe. Uvuga uti nkurinze inyoni, abarozi. Umva ibintu navuga? Nkurinze inyoni, abarozi, ababuzi ndetse n'abajura. Nta mujura asura mu sambu yawe. Yego. Inka idakamwe itarije itonsa. Ufata uwo muti naguhaye, wamara gufata uwo muti naguhaye, ugashyira mu cya kiraro c'inka yawe. Nta mujura, nta murozi, nta mwabuzi wongera kujya mu sambu yawe. None se ngo muyonkana ndagucucira? Ntabwo ucucira, ushyira mu gacupa gataba mu kiraro c'inka. Oya, mu murima. Ushyira mu murima wawe utabamo. Yego, inka ko mfite inka nze kurinda. Ushinga inka yaranze kurinda, rufata akira hano. Umuntu wese watwaye kuri uyu muti aratanga ibiceri 200. Inka rero. Yego. Inka urafata ikiraro c'inka. Ushyire mu gacupa uteye mu kiraro c'inka. Nta murozi uzongera ukanagira iwawe. No kuza kwabyinagwa ntazahagaruka. Abo turaguha ibiceri 200. Ibiceri 200 nyine gusa. Urabirambika. Yewe ntabiraduhombya akatubita hanyu. Nka data. Mushaka nimero? Nimero yanjye ni 078 4 2 2 1 7 8 7 8 7. Barakwibye ibintu byenda bigarura. Mbigarura ari uko umajije unyishora, uko umajije kubona ibintu byawe nagize gute? Shira hariya hasi. Ntabwo mfata amafaranga. Murambika ibiceri hasi, murambika ibiceri hasi, murambika hasi. Wabirambitse hasi? Ufite ikibazo? Amaguru arakurya amaguru yawe. Urafata uwo muti utwike, uvange n'amavuta, usige handi uri kubabara, birahita biva mu bigeni, hano uzongera kukuroga. Urakoze cyane. Undi ukeneye umuti ninde? Ndagiye, ntabwo njye ntinda mu soko. Hagize ugira ikibazo mwandike nimero yanjye. Mukecuru uri gushaka n'agati nawe. Nanjye ndi kumva ngo nanjye bambuye. Amaguru. Akira hano. Ibi biri kundagazaga byavamo. Urafata uwo muti uvange n'amavuta. Urabaza uno muganga. Kubabara. Igibikotoro usige hano uri kubabara. Ibyo bintu biravamo ntaruzongera kukuroga. Yego. Ubwo ryari ryo nanze ndi kuribwamo nanatsa. Shira inote wigarurire, nta kibazo. Shiraho inote wigarurire. Niyigarurira menshi urabigenza ute? Nta muntu unyiba. Njyewe iyo unyibye ubizana unyiruka nyuma. Yampaye nka data wa Nta muntu unyiba. Mvunjira rota. Fata ibiceri hasi urambikeho amafaranga. Yego. 1, 2, 3, 4, 5 sawa. Banza. Nta n'amafaranga watanze ibiceri 200 mfata muri telefone yawe. Hari ibiceri wigeze utanga? Ntabwo nigeze nyabona. Birambika hasi. Urakoze cyane. Iyo wabaye telefone yawe uyibona. Umva mwana niwongera. Niba utayatanze ntacu ubona. Tanga ayo mafaranga ibiceri 200. Wayatanze? Yatange ayo 200. Yatange nyine. Ako gushira mu murima niko natanze. Ntabwo iminota 30 ubone telefone yawe.